kerja luang dan jadi bukan aku si simpia yo dah yo tapi mukomere cyane nkuko bisanzwe n'umukunzi wanyu makunda baramukije ndagira ngo tuganire kandi tutaryaryana tuganire ku bintu byubaka n'ibintu byubaka nubwo bigoye murabizi neza ko bivanye n'amateka yacu naho tugana n'uburyo turwana na Kigali ntabwo ari Kigali y'inyamahanga ni Kigali iwacu ariko bivanye n'amateka yacu nyine ntabwo duhora twumvikana kubera ko harimo ikintu cy'uburyarya ikintu cyo gushaka kwigira mwiza kuruta abandi iki kintu nkunda kukivuga hanyuma rero naraye nteje umutekano muke mu muhanda w'iyi revolisiyo duharanira hari abatabyakiriye neza ariko kandi iki kintu cyo kuvuga ngo ibi bintu bicejeke ntabwo ariho ejo heza dushaka ntabwo ariho hashobora kugeza igihugu aho umuntu yumva yakwishyira akizana kuko igitugu kirahari reka mbasomere utuntu duto cyane nadushyize kuri YouTube ntabwo ari kuri YouTube ni kuri Facebook kugira ngo nteguze rero abantu nteguze abantu wenda si ikiganiro cy'uyu munsi kugira ngo basome ntabwo nibyo njya mbwira abantu ntabwo mako ari akantu kavumbutse uyu munsi ngo karaje ngo ntangire nk'uko ngo kwandika ibintu cyangwa se kuvuga ibintu ya ndahamya neza ko abantu babonye ruriya rubuga rwa Shikama hari ngira ngo urebye neza Dr. Nkusi Joseph umugabo w'umuhanga kandi rwose ukunda u Rwanda nicyo gihombo nagize ko hari inama nyinshi cyane yangiriye ariko kuri Shikama twatangaga ibitekerezo bakatugira inama ukabazana igitekerezo ni byinshi cyane abantu rero basangira ngendo twari turi kumwe muri iki gitekerezo icyo gihe nshaka kubagezaho ni umuntu witwa Kambarebe hano haraho yari abishyize ku rubuga twaraganiraga kandi tukandika tukanungurana ibitekerezo nta kujombana ibikwasi
abenshi ntabwo twari tuziranye amazina y'amasirino amazina y'amahimbano bivanye n'icyo gihe harimo Makuchi Mugisha ariwe jewe harimo Ruri Habi Mahoro ntabwo muzi Jean Mbonyi Ngabo John Gahigi Valence Zuberi Kanyamibwa Ndimbati na Manzi urubuga rero rwari rukuriwe n'umugabo bita Nkusi Joseph kuri Shikamashi Kamaye n'ibindi byinshi cyane ariko noneho reka ndebe iki gitekerezo gisa n'igitekerezo n'ubundi twatanze kigateza umutekano muke muhanda reka ndebe uko mu magambo make Nkusi Joseph yabivuze muzare muri commentaire uko abantu babivugaga n'uko babifataga hatagira ngo wenda se abantu ngo twibasiye ngo guverinoma ya nubwo Kigali yabyina icyo nzi cyo nuko yabyina ariko twe turi kubaka abibwira ko rero abantu bashobora gucejeka ntabwo ariko biri kindi kubahana cyangwa kumva igitekerezo cy'umuntu ni ibintu bikitugoye cyane Dr. Nkusi Joseph rero aragira ati urubuga rwo kwibuka abacu bishwe na FPL kuva muri 90 no gutabariza abagihumeka Nkusi Joseph ndabanza gushima abavandimwe batanze igitekerezo kuri uyu mushinga wo kwibuka inzira karengane zahitanywe na FPL tunatabariza abakiri bazima nkaba nshimira byimazeyo umuvandimwe Makuchi Mugisha wazanye bwa mbere iki gitekerezo kimaze icyumweru kigibwaho impaka hano kuri Shikama ni kenshi Shikama yagiye yamagarira abanyarwanda kuzana ibitekerezo bishya byo kubaka u Rwanda rushya ruzira akarengane akariko kose muvandimwe Makuchi Mugisha rero abaye rubimburira ngabo ni ukuvuga ko dutegereje ibindi byinshi ntabwo ndi kwitaka cyangwa se biki ariko haraho twaye turaba tuti none se ko bigaragara ko FPL yarimbuye abantu benshi cyane n'uyu munsi kibarimbura hakurwa iki kuki tutakwibukiranya neza ngo tumenye abantu bishwe muri buri kagari niyo mpamvu nazanye ibitekerezo byo kugaragaza neza abantu FPL yiciye hariya mubweye no mu ishyamba rya Nyungwe abo nashoboye kumenya ibikeneye kugira ngo haboneke urubuga twifuza abantu bo gukora kuri uru rubuga amahugurwa urubuga kugira ngo habone ku rubuga burya bibaza ibintu byinshi ariko by'ingenzi nibi zina ry'urubuga adresse y'urwo rubuga yarwo kuri murandasi URL aho rubikwa hosting kurusana maintenance abarukoraho technique no kwandika iyo kimwe muri ibi byo hejuru bibuze urubuga ntirusomwa uko byagombye kumera ndetse ruva no ku murongo wa murandasi iyo hari ukoze ubushotoranyi nk'uko agatsiko kakunze kubikora ku mbuga zimwe na zimwe zabaga zamagana amabi yako ibi warabibonye kuri Le Prophète .fr no kumuvugizi.com ndizeza abanyarwanda ko iki kibazo cy'umutekano kidashobora kuba kuri Shikama ni ukuvuga ko agatsiko kadafite ubushobozi bwo gusabota imbuga zacu nk'uko kabikoze kuri izi mvuze hejuru Imana ishimwe cyane abantu bo gukusanya amakuru no kuyashyira ku rubuga Shikama yishimiye kumenyesha abavandimwe batanze kiriya gitekerezo ko biriya bisabwa byose zabyishingira ariko igahamagarira aba bose gutanga umuganda wo gukusanya aya makuru kuko ni akazi katoroshye ibi rero ndagira ngo mbabwire ngo ntabwo mbizanye gucya gusa kubera ko uyu mugabo Nkusi Joseph yarashimuswe murabizi neza ajyanwa Kigali ubu ari kwicwa urubozo yari umugabo w'umuhanga kandi umugabo utega abantu amatwi abantu batoya nkatwe uyu mugabo akaba afite ubumenyi ndetse ntatinya kugereranya ko uyu mugabo Kigali ntabwo yamushimuse kuri gusa mwibuke neza ko Jenoside yabaye atari mu Rwanda ntabwo yari ari mu Rwanda ikindi
arundi mugabo mbona undi mugabo mbona w'umuhanga ndetse ukunda urwanda atari kubyiganira imyanya cyangwa se iki rugomboka aba bantu rero na abantu je mperezi cyubahiro kandi nkavuga nti aba barakorera urwanda rwejo nta zindi nyungu bagamije ariko kubw'amahirwe tuzongera tumubone afite byinshi cyane ashobora kuzatugezaho noneho rero tibimeze bite noneho bitandukanye nuko abandi bakira ikintu iyo ugize icyo uvuga cyangwa se ukagira icyo unenga ntabwo ari akaseseshwa rumuri hari igisubizo nahawe kinyereka neza u Rwanda twifuza batubwira uko bo barwifuza ntabwo nirirwa mutsinda ni umugabo Sekidende ariko dore message yanyandikiye no mu macate mwazibonye nabonye mwabigiye impaka ariko ntacyo bintwaye none ugereranye aba bantu babiri umbwire ukuyobora ukwereka inzira nk'uko iyi ndirimbo ibivuga yagize ati mako ko aho nahekuriwe utahazi uko nirabura bikaba bitakureba nkaba ntagukoma imbere ku nzira wahisemo umusonga ukuraza kwirimbi wambwira niki kiwugutera umvise musongo ndaza kwirimbi wakwambaye ugasanga FDL na FRN mukabona mugasohoka mu mashyamba mukava ku byondi mukagaruza ndiza maze ukabona ukaveba umuyaga utakwambuye aragukereza kudatekereza no kutitegereza biri muri bice bihoza induru n'imiborogo ku banyafurika birabura nkwibutse ko hatabara utabajwe nubishatse keretse FPL niyo yubahuka amarimbi ikiba imirambo igakumira abatabaye ikabarubamo abo kwica nabo kurangaza iyo bitabaye kubangaza bya mbere ntabyumvise igisubizo cy'uyu mugabo umusongo turaza kwirimbi ndaza kwirimbi nubuhe ati ibyo ngibyo ni bya FPL tuve mu byondi twebwe FDL na FLN ibi byanteye kwibaza ndabantu no uko byagenda kose buri muntu wese afite uko abona ibintu nta nicyo bimbwiye ahubwo ikibazo abo basaza batibaza nuko bashaka ko twe tugenda nkuko mu myaka yabo mu bihe byabo bagendaga noneho twicaraho nta kintu tubaza batubwira ati dore ni ibi nta kindi ati mako kubera iki ibi bintu wabishyize ku rubuga ukabishyira ahagaragara ariko ibi bintu umenye ko byavugiye wagaragara nta nicyo bintwaye ariko genda vuga nti ese koko abanyarwanda bakeneye gushyingura mu kirere mu muyaga nicyo cyihutirwa ndabona igihe ngo nkuru umushinga nk'uyu nabivuze nabisubiyemo ibyo ntabwo nirirwa mbijyamo nta nubwo ari ukuvuga ngo ndi kurwanya guverinoma abandi batari kwegera bene wanyo ya siko biri kuko niba abantu nk'uyu musaza aribo bajyanama bakuru cyangwa se bakaba barateguye umushinga ariko ukaba udashobora kubabaza ntaho bitandukaniye ibisubizo batanga ntaho bitandukaniye na wa wundi muri iminsi nawe ndamutabariza Sumani buriya hari ibintu tugira tukirengagiza umuntu bwa mbere tukagira abo twita ko ari abaziranenge abandi nabo bagowe tukabafata nk'aho bo ntacyo bavuze ntacyo bamaze umugabo Asumani muramwibuka neza cyane ko yigeze kugira ati Tom Ndahiro nazibe arongera ati nazibe
ndavuze ngo ziba uri abantu bahura nakaga akomeye cyane ubwo nyine baramuhamagaye nyine bamwereka uko bayakanda baramubwira ati kuva uyu munsi nta zindi mbabazi nuko ugomba guhaguruka ukagira bo wibasira ntabwo asumani nkuko babivuga ntabwo asumani yari umuntu wari usanzwe uvuga biri ukoreshwa biriya oya ahubwo ikibazo nuko tugwa mu mutego nyine tukajyanwa n'agahinda tugatangira kwataka wa muntu uri gukora akazi adakunze ibyo mbabwira ndabiza amakuru ndayafite nubwo asumana ashobora kwiraza inyanza ariko ndahamya neza ko ibyo akora nawe azi neza ko abikoreshwa ikindi haba hari ibyo agomba gusoma kugira ngo yubahirize amabwiriza yabo bicanye naho kubijyanye n'ibyo avuga jyewe ndamubabarira kuko none se ntabwo mwabonye mu bwe muri muna wanjye ibyo yavugaga none se ntabwo bamwiciye se none se hari uwarusha Kizito Mihigo kuba intungane ariko se byatumye batamuzana abanyamakuru ngo nasobanure yivuguruze avuge ko yakoze ibyaha ko yashaka kwica perezida kuki kuri Kizito twabyumva ariko abandi tukajyaniraho hari abahise mwiyo nzira n'umugabo wambariza wahisemo kwihigira uko ava kabimbwa kugira ngo shebuje ajye mugaburira amayezi ibyo ntabwo byantangaza ariko murebe abantu bari guhatirwa gukora ibyo bintu muri iyi minsi niyo mpamvu nigeze kujya impaka n'abantu babwira nyamara Karasira ari mu kaga nabyo ntimwabyumvaga ndababwira nuko byagenda kose Karasira arasumbirijwe mu mutabare ntimwumve ibintu Karasira ari kuvuga babamushyizeho kiriya kigabo cya Mubaraka ngo kize kimutegeka ibyo avuga bagatuma Mubaraka akaza nawe akamuhatira ibyo avuga murabyibuka neza Mubaraka ko ari mu bantu bakoreshwe kugira ngo uriya Yosefu waririmbaga nka Kizito ashimutwe ntabwo tuzi niba yarapfuye ibyo byose nibe n'abantu tutareba umuntu akajyaho tukirengagiza mbere uko yari ameze yamara kugera aho ngaho tukavuga tuti reka da uriya nabambwe kubera ko akenshi dutwarwa n'amarangamutima tukibagirwa kurunguruka inyuma uko ubuzima bwari bumeze ibi bintu ndagira ngo bisubirweho ikindi ntacyo byamarira kuba nateza umwiryane oya ariko nifuza gako muri opposition yose dukura tukiga kureba ibitekerezo by'abandi nta kuzana ngo wese uvuze iki nta kuzibisha abantu bashobora kutubwira ati iyi mishinga ntabwo ari ngombwa ko tuyibabwira uko ikora bivanye n'impamvu y'ineye ariko nk'uko nabivuze icyizere kirihe mwabyumvisemo rero ko nk'uko uyu musaza yabinyandikiye gahunda ya FRN na FDLR ntayihari ibyo ntabyo ikindi nuko tutagomba kwitambika imbere y'umushinga ari gishobora kwitambika kandi bajya bavuga ushobora kwitambika imbere y'umushinga w'abantu cyangwa inzira yabo wabyumva utabyumva bakaguhitana da ibi ndabivuga ndashize amanga hari ikintu kimwe nako nshize amanga hari ikintu kimwe Nkusi Joseph yigeze kutubwira aratubwira ati ikintu cya mbere bimaze kubaka mu bwonko ko uri boss umuntu ntakubwire kuri boss ntakubwire kuri umutegetsi ni byanze bikunze warubatse icyo kintu gishobora kukujyana ahantu habi ubuhanga nyabwo rero ni ukumva na bya bitekerezo nubwo bya bipfuye ugatanga igisubizo gihamye ariko kubwira abantu ngo umusongo ukuraza ku marimbi harya urwo ni rwo Rwanda mwifuza ntabwo bikureba mese birabereba abande ntibari igitekerezo cya guverinoma okay ibireka simbitindeho ikindi bati rwose urimo uravangira padiri nge ntabwo muvangira ntabwo mvangira padiri ahubwo ikintu cya mbere ntabwo abavuga ngo ndagukunda ndagukunda ari bo bagukunze
kuba dufite amakenga rero ntabwo ari ukuvuga ngo wenda se ngo twese tujya ibintu byose byavuzwe ni byiza kandi ndabamenyesha ukuri ko bagomba kujya bicara abati se iki abantu baracyakira gute bakareba ikibazo nyamukuru mu by'ukuri birumvikana ariko nge ndabona naka kanya nk'abandi se buriya mu baministre bafite ntabadafite amikoro se mu badepite bafite ntabadafite amikoro ese mu bwabo nta kibazo bashobora kugira ese nta mukozi ukeneye guhembwa kuwo mushinga wumvikana ko ukeneye finansoma okay ngibyo bitekerezo mako yatangaga ariko byateje umwiryane gye ndahamya neza ko ejo cyangwa hirya y'ejo abakunzi nyabo ba guverinoma bazaboneka naho kuba Kigali yagiye kabyina ngo muri opposition baryanyuya nta gishyashya mbibonamo niko tugomba gukura muri demokarasi ejo umuntu atazajyaza hari ijambo bajya bavuga ngo niba ari mu bukwe niba ari he bari gusezeranya abageni bakabaranga barangiza ati rero muzahore mucecetse niba ntacyo uvuga uyu munsi ndagira ngo rero ibintu nk'ibintu bizajya bitambuka ntugire icyo uvuga muzajye muhora mucecetse ejo ntimuzaze ngo burya muhwewerana ntabwo ariko nyine ko hari abafite umugambi wo gusenya guverinoma ntabwo ariko nyine ko hari abatabyishimiye ariko kandi kwerekana uko ubona ibintu ntabwo byakagombye gutera umwiryane n'umujinya ungana uko oya ikindi tugomba kumenyera kwakira ibitekerezo bitandukanye niba koko dushaka gukura tukanakura FPL nta buryarya ntaki nkaba numva abantu bagomba kumenya iri jambo nshaka kuvuga umutobe wose ugira umusemburo wawo inzoga zirarushanwa za rikeri zikarushanwa imivinyi ikarushanwa ariko burya ubwoko bw'umusemburo budashobora gukora ku mutobe runaka bivana n'umusemburo imitobe yose iraryohereye ariko kwanga ikintu kiza kuba inzoga n'umusemburo wakoreshejwe kuri uwo mutobe ntabwo ushobora gufata umusemburo uri buze gukora mu marwa cyangwa mu kigage ngo ujye kuwukoresha aho bari kwenga inzoga y'ubuki inzoga y'ibitoki inzoga y'izindi mbuto ntabwo bishoboka witonde rero urebe umusemburo uri gukoresha ko ari wo musemburo w'inzoga wifuzaga ndahamya neza ko ufashe umusemburo wa rovire akaba urya gusembuza urwagwa simpamya neza ko ruzaba rwa rwagwa rw'umwimerere nufata rovire ukajya kusembuza ikwete ikwete abarizi aho mu kumoso mu Burundi ndabaramukije abazi ikwete aho ngaho Kiremba ikwete Kakonko ikwete Kasuru Kigoma ndabaramukije mwese abakunzi b'umuririna ndagize ati mwakeye abahazi barahazi njyewe rero icyo mvuga hari igihe dushobora kuba turi kwifuza umutsama ariko tukawusembuza umusemburo utari uwawo hari n'umusemburo ushyira mu mutobe ntuvahure umutobe ukawuniga ntutambuke njyewe kuri njyewe rero nka makona nta rwango mfite nta nubwo ndi ikiragi ngo ndacejeka ntabwo nshaka gukururana ariko mwumve ko ijambo ryanjye ry'uyu munsi umusemburo turi gukoresha niyo nzoga twifuza ejo ese aho ntitwaba natwe ducunaguza abantu buriya Asumani ndamureba nawe nkamubonamo agahinda ibyo avuga ntabwo bimurimo
aya namakuru rwose mbabwira wenda sima bate umva utangiye kuvuguruza elimine ibyo yavuze nibyo yabonye ariko kandi je naravuze nti ngomba gucugumbura ya makuru nkamenya asumani wagwa ngo ziba gutomu ndahiro nazibi yamaze kuvuga iryo jambo yaraye habi kandi homoke bamuhaye murabona ko nawe abikora atishimye asumani rero wihangane niko ubutegetsi nyine busimburana mu Rwanda ko bwagiye bugenda ikindi nago nkubuje kuvuga iryo ushatse niba ugomba kuvuga kwa ngo bakureka ariko urumva ko n'umuntu umuvuno wakoreshejwe byamaze kungeraho ntacyo bishobora kubamarira ikindi gutabara abanyarwanda birasaba ubwenge buhanitse birasaba kwitanga mugari wa Gisovu usibye ko nyine Imana iri kubyikorera ariko kandi natwe dukeneye kwiga kuba abantu bakira ibitekerezo by'abandi ikindi ntituze gusa ngo tuje gusenya ngo umuntu agaragaze ko ari ndakoreka ngo ubwo muvuze ibingoye ngo ntabwo mbyemera oya ntacyo byaba bimaze ndabashimiye rero kandi mbabwira ngo ntimugire ubwoba nta gikuba cyacitse ikindi niba twifuza ko guverinoma ikura kandi imikorere ikajya mu mucyo ubwo ndumva abashinzwe guverinoma waba irimo waba utayirimo twese biratureba kuko bizatugiraho ingaruka ubundi dushyigikirana kugira ngo dusenyane ikindi ntitubeshyanye ibyo dushoboye tubikore ibyo tudashoboye tubyihorere ariko kandi mu byo dushoboye turebe ikihutirwa murakoze ari umukunzi wanyu mako tuzongera ubwo nahejo iyi ngingo nkabanyimutseho ko mfite ibindi biganiro byo kuvugaho abibazaga rero ngo bimeze bite mwumve ko jewe ntabwo ndagasimba gaturumbutse uyu munsi iyi nzira nayihisemo na kare hose bye I'm not the only one.